neza. So navuga ngo nje nko gushyiraho umucyo ku bintu byose bikarangira bikava mu nzira. Nyine nubwo bwa nyuma nje bino bigiye nyine ngiye kubivugaho bikarangira bikava mu nzira. Nta muntu nzongera kugira nayo ikibazo guhera ku itariki ya 26. Ikintu cya mbere nshaka ko tubanza kuvugaho ni cya Mama Sava. Mama Sava mumukwire muri bino bintu. Ntago namututse, nta kibazo mfitanye n'uriya mama yaje kuri live yanjye aranyandikira ndamusubiza. Ahubwo we ditinze biriya bintu sinzi ikintu yaragambiriye, sinzi ikintu yashaka no kugeraho, ariko nta kibazo mfitanye na Mama Sava. Ni inshuti yanjye, nta kintu dupfa, sinibazi aho nagira nyine uze nta kintu twapfuye. Kuko ni umuntu utayupfa kujya mu bibazo. Ubwo nizeye ko ikintu cya Mama Sava kirangiye, nabonye mwese mwabikozeho inkuru. Ariko ubwo uwazamuye biriya binazi impamvu yabizamuye, azi n'icyo yabikoreye, azi n'icyo yaragamije, ariko ngiye nta kibazo mfitanye na Mama Sava. Twumvikane tunubahane, nta kibazo mfitanye na Mama Sava, tumeranye neza. So ibintu byiriwe bivuga cyangwa biraye bivuga bite n'igihe uboneye video, ndizera ko mwabonye umucyo. Uwo bavuze ngo yateye inda yaje kwishyiriraho umucyo, avuga bashatse kugambana. Captain ndizera ko abonye ko ibintu wakoze atari byo, wenda nge nawe tujya tugira utuntu two gushondana nka ngo nk'ababyara, ariko nyine menya ko ibintu wakoze atari byo. Ubundi nkuzi nk'umuntu uzi gutegura pe, uzi gutegura ikinyoma ukagitegura. Ako hari watoye hoya niyo mpamvu nshaka kubwira ibintu wakoze ntago ari byo. Ngewe unsebya nta kibazo, ariko aga wapi bagutaye mu gatego, nakubwira nawe ngo pole sana. Wakoreshe ngo n'urwango mfitiye, baguta mu gatego Zuzu n'umugabo we bate nyine ngo bo n'ishyari bafite byose najya kubimenya. Baguta mu gatego nawe uremera ukagwamo, none ukagwamo nanjye nkeneye igihe nyine cyo ukwiye kugwa muri ako gatego. So rero aga ntanda yateye mbishyizeho umucyo, kandi niyo yayitera nta kibazo. Man, ibi bintu mbivuzeho bwa mbere n'ubwa nyuma. Miki ntago nzongera kuvuga nabi guhera ku itariki ya 26 saa 6 z'ijoro. Sinzongera kuvuga nabi pe, nukuri ko Imana ndabirambiwe, ntago nzongera kuvuga nabi kireka umuntu uzanyataka. Nagiye numva abantu benshi mu nkora ibiganiro muvuga ngo ndi inshinzi, muvuga ntago nabuza kuvuga ibyo mushaka. Ngiyewe nana rimwe mbibasubiremo, nana rimwe nzabona umuntu aza kwataka umugabo wanjye. Mwavuga ngo ntago twasezeranye, ni twasezeranye ntago bibareba, twe dufite uko tubana nuko ibintu byacu twabishyize ku murongo. Ngo mbihorere. Ngiye sinzataka umuntu, sinzareka ngo ataka umuntu umwana wanjye muri bino bintu. Ntago namututse, nta kibazo mfitanye n'uriya mama yaje kuri live yanjye aranyandikira ndamusubiza. Ahubwo we ditinze biriya bintu sinzi ikintu yaragambiriye, sinzi ikintu yashaka no kugeraho, ariko nta kibazo mfitanye na Mama Sava. Ni inshuti yanjye, nta kintu dupfa, sinibazi aho nagira nyine uze nta kintu twapfuye. Ariko no ku muntu tubana mu nzu ubuzima bwa buri munsi, ushaka ufite 99 mu buzima mbayemo, ngo uze umwandagaze, ngo ibyo ngo nze ngo mbirebe, ngo nceceke, nubwo intandara atari wowe bakugize nk'igikoresho bakagukoresha, ngo mbyihorere. Byo ntago byari gukunda pe. Ngewe Captain nimba tutaratukanye twarasibye, nimba tutaraharabikanye twarasibye, turekere. Captain ntago nkwanga. Captain reba de filime ino bintu. Kusomye bwiza kwa mwarimu yaba yarabyaga abanyeshuri. Kuko nawe ubwenge ntabwo buri normal, ntabwo uri ku murongo nyine. Niba ushaka kuyoborwa n'injiji, urumva? Ese mugane wayoborwa niba yari mwarimu yayobyaga abanyeshuri, yari mwarimu byo ntabwo mbere. Mwarimu ari kwa materineri wo muri secondaire. Akemukina jiri. Captain nkubwira ngo umutego mutinde wagushibukanye. Ngewe Captain nimba tutaratukanye twarasibye, nimba tutaraharabikanye twarasibye, turekere. Ukuntu byagenze nasanze Miki kuri live, ariko ntabwo namenye ko yashwanye na Regis. Nta makuru nari mfite, nari naniwe niviriye mu kazi, nciye kuri Instagram kuri TikTok kwa kondo mbona scrolling mbona ari live, mpita nandika muri comment ngo Miki ryama turazinduka. Kirano timoji duseka.
ahita avuga ngo mama sava ngo bambabarire bakunyegereze mu gitondo kumbe yavuze mama sava kuko mbonye ahita akomeza gutuka Regis ngo bambabarire kunyegereza mu gitondo mvuhe ibintu ngo niwe yisubavuga nawe ukavuga uti none ninjye naravuze nawe yaburetse mba nandikiye aga kuko Miki ntabwo ngira ni sinakubwiye twatumesa umwana w'umuntu uza mbabizi bitahindukira uko ari wicaye sinakubwiye twatumesaje uhita wandikira aga ikosura ryongera banza naryongera ndarandikira aga ndamubaza madamu ese twapfuye iki ko mbona wagira ngo aranyatatse kuko sinzi ariko sinzi abantu bakuri TikTok niba ari abanyamakuru niba ari ikintu ntabwo mbizi bamwita soti ibaze ko ako kaboro Miki avuga akahita arenza ari amagambo kariya mwabonye ga trending na scrollinze nka gatatu nyuma yaho ngaho maze kumwandikira na scrollinze nka gatatu mitambona ka video bagakase bashyizeho n'ifoto yanjye ewana mama sava ibaze ko Miki ariko ngo izo message yarazi iryamanye nzika imaranye igihe ntago njya nandikirana na aga yari uyawe ubone bwo wari ubitinyutse ngira nimero ye nawagiriye yanjye ariko ntago tujya twandikirana ko na Regis agaposting avuga yerekanaga ko ari we batukaga bitanu hitaho Regis yagapostinze he kumwe muri gukinira mu mafaranga ni ikibazo cyagikomeje Freddy wawe ubwo reka nugira ikibazo urishyura ariko Freddy uratoreye cyadanje njye ninjya kubaza Freddy uri kudutesha umwanya n'amafaranga yego ninjya kubaza nishyura yes urakoze cyane nuko byagenze nta kibazo nagiranye na Miki nta nicyo nagirana nawe nta kibazo na kimwe njya ngirana n'igitsina gore no way ntago nyancwana n'abagore biri seri nta kintu na kimwe napfa wishyura se kirama ubuzima bukendereye urebye kuri no shuru kubera ko impamvu ye tubikubaza uri umuntu bakoresha bombi ngira ngo n'igihe byabaga bikomeye mbere baginatandukana rwose bigishyushye cyane umwe mu bantu umwe mu bantu babahuzaga kandi bakakumvira n'ikimenyimenyi ejo bundi bari bafite gahunda yo kujya muri Mashariki Festival ntibabasha kuhagaragara bose kandi wowe ubwo baga bashwanye babashaga guhandoringa izo beef zabo bakaza muri projet zawe ariko urumva ko iyo management bo ahandi baraferinze kuyigira bose naganire nabo Regis twavuganye nk'amasaha 3 Miki we byabaye nk'uko njya niwe kujya kumusura ndamujyana no munsi kabisa unekere nk'uko n'ubugari ndaza kuza baranabikora njyayo turaganira kabisa bihagije urebye narundi rwango rwa danje ko Miki niba namubwiye nifasha bino bintu birangire akambira ati dadi njyewe nabirangiza nyenda birangiza nta bindi nazindi beef ngo ko nyine uretse nyine kumujinya wako kanya ubu isi bimukoresha narundi rwango n'abanyarwanda batamufata nkaho nyine ari umudashobotsi nubwo byafasha umwanya munini no kumwumvisha nyine ko bagomba kubirangiza Regis nawe turavugana Damien ibintu nawe wamfasha bikarangira gusa usanga umwe afite isa nk'ufite umujinya w'ibindi binyira akantu yamuvuza akumva ko kuko urumva nka Miki yavuze mani ngo ngiye nk'ibimogi ndakavuga yavuze azanamo n'abandi bantu batari bakwiye kubizamo ugasanga none ibyo nabyo nyine nyuma mu gikari byase biba beef gute umutuzanye mu bintu byanyu ibyo nabyo katari ikindi kibazo bya rugamba rutoroye kira urabona ushingiye umugore wabana ngo afite uwo bakorana content ngo bavuze ngo naramusuje ngaruka muri 7 no kuri kwimana ngaruka ngo naramusuje ngaruka muri 7 ngo yamuciye ngaramusuza ngo namuciye ndamusuza aruka muri 7 niko numvisha avuga ha araruka ngo ngi icyo gihe musuza yansubije neza ariko ageze mu itangazamakuru ngo arutse muri 7 no kuri kwimana giye kwini nkubwije Miki ndamukunda mwifuriza ikintu cyiza ariko mukunda by'abavandimwe kuba yarakara namusuhuje musabye imbabazi ntago nari nzi ko ari amakosa none se reka nkubaza icyo wenda abantu benshi wenda batarabona harimo n'abatekereza ko kidashoboka waba uteganya kuzasaba imbabazi Miki ku kiganiro wamukozeho kandi musabye imbabazi ko ntari nzi ko ari amakosa kumusuhuza izo ngizo uvuze nizo gusuhuza nge ndimo ndakubaza abantu nyine barabibonye baravuga bati byari byo byose n'ubwo wenda buri wese yabayeho ubuzima bwe muziyunge n'ibinakunda mungire mukorane project hari icyo twijeje cyo kuba nyine wasaba imbabazi Miki abyemeye n'ukuri kw'Imana nyine wowe wazimusaba imbabazi n'ubu ndazimusabye azimusabira ese kuri kandi vugiye tudaciye ku ruhande bari kumwe face to face ndazimusabye ambabarire
kubera icyo Imana bishaka ko duhura zaze duhure niba ari ibyo akeneye mbimubwire kubera icyo ngiye mu mutima nta rwango mufitiye kubera icyo uciye bugufi njye nsanzwe nca bugufi mu buzima bwanjye kuko n'impamvu basha gukina filime ziri seriye nuko nta mujinya wo hanze njya ngira buriya ntago wakina ikintu unabamo ngo ugishobore wajya ushyiramo amarangamutima birashoboka ko twasongera kubona Miki muri video yawe cyangwa ugakina muri filime ye nanyemerera cyangwa namamagara nzamwitaba warabisabye ntabwo ndabimusaba yego kuko impamvu muri projet mfitemo ntabwo arimo yego ariko nimukenera yaranyemera kumva ni ibintu birebire ni ibintu birebire kuko buriya amarangamutima n'ibyiyumviro iyo bigutegetse kwanga no kurakara ni nabyo bikugarura akavuga ati gira umutima wirekuye. Ikintu cya mbere kiriho sinwite kandi niyo naba ntwite ndamaze nta mata nenda kubasaba y'umwana na kintu na kimwe nenda kubasaba cy'umwana icyo mugomba kumenya niba mudashoboye gukura amaboko mu mufuka ngo mukore no mwakoze n'ikosa rinini cyane mugakoresha impapuro mpimbano ngo amazina ngo mwamenye ute ngo ibyangombwa by'iyo mwamenye gute mwebwe nta mutaniye mani n'abantu batuze manza mwe mwakora ikintu cyose gishoboka kugira murangize undi muntu kandi ari ishyari gusa nta kindi kintu nyine muba mubikore si ibiganiro mukora ngo mubone views basi mubona amafaranga menshi si mani njye nabuze ikintu kizima ariko ubundi reka mubwire nukundana n'umuntu w'ikigoryi nawe uzaba ikigoryi nukundana n'injajwa nawe uzaba injajwa nukundana n'umuhungu udashobotse nawe uzaba udashobotse nukundana n'umukobwa udashobotse nawe uzaba ari uko njye ntabwo numva ukuntu umugabo ntabwo se n'umugabo buriya ara umuhungu narinzi ariko man wewe wanigaho ngo ni Slim Jesus wowe urabyibuka ko twamenyanye mbere yuko umenyana niyo bitch yawe cyane nibyo wibuka urumva Miki we wamumenye gute? Miki namumenye kubera aga wamumenye gute? Aga twari inshuti guhera 2019 mwamenye gute waje kuba inshuti yaga gute? Ndi umwana we man agara kubyara se wowe umuntu ukuze yashora aho Yese nyewe imyaka 12 nago agarambya agafite imyaka ingahe? Ndabizi se aga mwamenye gute? Ukuntu twamenyanye aga twamenyanye bitre meze neza bro twamenyanye bwa mbere TikTok ari bwo zikiza ndakeka kuko niyo nabonye kuri news none kugira yarayikinze video yanjye kuri TikTok izi video gumukora ariko byo nibyaka none ayirayikinze mbona n'umuntu ufite followers benshi narandishima ngo umusitari ya ndayikingiye video ntabwo wari umuzi wabonye umuntu ufite followers benshi ndishima ngo umusitari ya ndayikingiye video niratera no inshuti zanjye ngo narumye no niga ndamwandikira kuko nabonaga n'undi yitwa promoter njye namwandikira namwati rero njye ngira ibintu by'ibivibe wanyeraga content nyikorera niba nari ubwo aga yarari kumwe na Miki oya 2019 ni kera namenyanye naga mbere yuko akundana na Miki okay twagiye none rero tukajya tuganira gutyo twakomeje tuvugana kuri telefone ariko tutarahura wibera Norvege ariko akaba ari wa muntu nyine byageze abinshuti yanjye cyane akaba ari wa muntu wangira inama ngeze none mfata umwanzuro wo kwinjira mu bintu bijyo gukora utuntu nkomeza nikorera ku ma TikTok kumva ndabikora none ndangije akajya nyandikira ibintu mvuga navuga nakora nka video ndi kuvuga ibintu nawe akamwe ati sigutya bikorwa avuga nka kuno nyine ari kunyigisha ibintu nk'ibyo kuri video bwawe upostinga TikTok niwe wanyandikiraga akananyigisha n'ukuntu bavuga nyine watinyutse agagira ubwo bwenge ko narinzi ko arabufite agafite ubwenge